Ngombwa maze kwanga nibwo nafashe umwanzuro, ndahaguruka, nza i Kigali. Ngeze i Bakwangira Kigali ko ko wakiriye nakijijwe. Yesu nk'umwami n'umukiza. Yego. Yego. Banyangira ko nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye, mba igicibwa ko naretse kuba umukatolike, ndangwa cyane hahandi navaga gusenga nyine singaburirwe, ntibanga intego, numva mfite intego yo gusenga Imana. Mpageze rero numvaga ko i Nyamirambo baryana. Hari ibyo wari uriho ubona bidasobanutse, marayika naze abisobanure. Hari ibyari bidasobanutse ku bana bawe, marayika w'Imana naze abisobanure. Hari ibyo umaze iminsi uri kuvuga, ubwira Imana, uri kwireka ngo ntibisobanutse, Imana yohera na marayika w'Imana. Reka tugusengera Imana. Nezerwa TV Rwanda. Uje bakunzi ba Nezerwa TV Rwanda, Imana ibagirire neza, turabakunda cyane. Nk'uko bisanzwe murabona kuri kamera ya Nezerwa TV Rwanda dufite umukozi w'Imana, umuheburayokazi, muramubona ko afite ubwiza bw'Imana. Uyu munsi rero twamubazaniye kugira ngo ababwire ikiri ku mutima. Turamuzi, n'umukozi w'Imana, afite amavuta y'Imana, kandi turabizi rwose muri bunyurwe. Reka rero tumwinginge yibwire abantu bateze amatwi Nezerwa TV Rwanda, kugira ngo nibaza kubana mu kiganiro baze kuba bamuzi. Karibu mutumishi. Murakoze cyane kutwakira, Imana ibahe umugisha. Dushimye Imana yo idushoboje kuboneka ahangaha, izina ry'Imana rishimwe. Amazina yanjye nitwa Mukamwiza Constance, ndi umubyeyi ushima Imana. Haleluya. Amina. Bamenyereye ku mazina ya Mama Prince. Mfite abana bane n'umutware umwe. Dukunda Imana kuko ariyo yabanje kudukunda. Amen. Ndi umushumba rero, nshumbye itorero ryitwa Baraka Holy Church, dukorera Gicumbi. Turashima Imana. Imana ishimwe. Imana iduhana imigisha. Urakoze cyane mushumba, Imana iguha umugisha kandi ikugirire neza. Turanezerewe cyane ku bwanyu. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibahereze umugisha. Amen. Uyu munsi rero abakunzi ba Nezerwa TV Rwanda baguteze amatwi, niki wabazaniye? Imana ibahe umugisha. Tubazaniye ijambo ry'ihumure, tuje guhumuriza imitima yanyu. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Yego. Noneho reka tubanze twiragize Imana, dusenge Imana nyir'ururembo twerekezamo rudatetereza abayisunze, igiti cy'inganzamarumbo, isambu itarumba, ubwugamo bw'umugaru Hallelujah. butabura uko igenza abayubaha. Yesu nashimwe cyane. Amen. Reka tubanze tuyihendahende, tubanze dusenge kugira ngo ubone kutuganiriza ku ijambo ry'Imana. Reka tukwinginge n'ubundi nk'umukozi w'Imana, nk'umushumba, nk'umutumishi, nk'umunyamasengesho, usenge Imana. Numara gusenga Imana ufatireho utubwire ijambo ry'Imana. Karibu. Reka twubahe Imana, dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Haleluya. Mana igira neza, nyakubahwa Imana, Imana ikomeye, Wera wa Isiraheli, Ubutware. giti cy'inganzamarumbo, sambu itarumba, bwugamo bw'umugaru, ubushobozi. Gitondo nk'iki cy'umugisha, turagushimye, turaguhimbaje. Haleluya. Tugushimiye uburinzi bwawe bwiza. Haleluya. Turagushimye ko waturindiye imibiri n'ubugingo bwacu. Yesu ushimwe. Watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu. Haleluya. Izina ryawe nirishimwe. Izina ryawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe. Haleluya. Tugushimiye imbabazi zawe zitarondoreka. Yesu ushimwe. Turagushimye kubw'urukundo wadukunze. Amina, haleluya. Waravuze ngo tubeho, tubaho. Cyubahiro ni icyawe. Sawa, sawa. Mu izina rya Yesu, turagushimye ko wongeye kuduhuriza hano turi bazima, nuhabwe icyubahiro. Mu izina rya Yesu, turahageze, uru rukubane natwe, uru rukutugirire neza, uru rukutwigaragarize nk'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, nyemerera tugiye kukuvugira, ntaba ari twebwe, ahubwo izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro. Reka imbaraga z'Umwuka Wera. Rabije zimora. Hallelujah. Reka abe arizo zimanukira hagati muri twebwe. Sawa, sawa. Reka ubwiza bwawe bukayangane kuri twebwe, amavuta adasanzwe atumanukire. Hallelujah. Mu izina rya Yesu Ubwiza Kristo wa bw'Imana Nazareti, butugote. nyemerera dukoreshwe Hallelujah, nawe. hallelujah. Aya masaha, Kristo, dufashe mira imbaraga z'umwijima. Mu izina rya Mu Yesu izina Kristo rya Yesu w'ingabo. Kristo, dufashe mira imbaraga z'abadayimoni. Mu izina rya Yesu Kristo, bana natwe muri uyu mwanya kandi unyemerere, Uwiteka, Hallelujah. udukoreshe iby'ubutwari. Yego, Papa. Reka ukorane natwe. Tugirire neza. Mu izina rya Yesu, izina. ntaba ari twe, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe hari iryo rihabwa icyubahiro. Nyemerera umuntu wese ugiye gutega amatwi ijambo ryawe, iri jambo, Mwami, rihindura ubuzima bwe Naho rimukura. kandi rihindura amateka. Mu izina rya Yesu, buri muntu uri bwumve ijambo ryawe rimugirire umumaro. Yewe Uwiteka Imana, rihagurutse uwari urwaye mu izina rya Yesu, rihindure ibyanze guhinduka. Hallelujah. Yewe Uwiteka, ushyigikire ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Uwari urushya ruhurwe naryo, uwari ubabaye anezezwe n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Urakoze, Kirisito. Urakoze. Turagushimye ko ugiye kubana natwe kandi ukatugirira neza. Mu izina rya Yesu, amen. Amina. Urakoze mushumba kudusengera Imana. Imana iguha umugisha, imbaraga n'amavuta. Amen. Reka tuguhe umwanya rero utuganirize ku ijambo ry'Imana. Murakoze cyane kutwakira. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Ndumva namaze kubibwira, amazina yanjye nayababwiye, naho naturutse nahababwiye, keretse wenda ko nakongera kwivuga. Birashoboka ko hari umuntu waba utanyumvise neza, ariko amazina yanjye nitwa Mukamwiza Constance, ndi umubyeyi ushima Imana. Haleluya. Tubonye Imana itugirira neza, tubonye Imana iturengera, tubonye Imana idutabara. Haleluya. Mfite abana bane n'umutware, bamenyereye ku izina rya Mama Prince cyangwa Mama Yvette, Mama Gift, Mama Are. Turashima Imana, njye n'umuryango wanjye, kandi twese twiyemeje gukorera Imana. Haleluya. Imana ni ishimwe rero. Turashima Imana ko ari Imana ijya ihindura ibyanze guhinduka, kandi turashima Imana yuko ari Imana itanga agakiza. Sawa. Ndashima Imana yo yampaye agakiza kayo ku buntu. Njya nkunda kuvuga ngo iyo biza kuba amafaranga, njye ntabwo nari kukabona, ariko ndashima Imana ko yaduhaye agakiza kayo ku buntu. Imana yacu ni ishimwe, haleluya. Amina. Rero Imana yatugiriye neza, yampaye agakiza ndushye, impa agakiza ndemerewe, ariko Imana irangije iransanga, irambwira ngo: "Ngwino mwana wanjye, nawe ngwino nkugirire neza." Imana ni ishimwe rero. Mvuka mu muryango w'abana 10. Imana yangiriye neza, ndashima Imana, haleluya. Amina, amina. Muri uwo muryango, mvuka mu karere ka Rwamagana, ariko ndashima Imana kuko ijya ikura umuntu mu cyaro, yarangiza ikamuzana mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi wa none ntuye mu mujyi wa Kigali. Ni Yesu wabikoze. Kubera Imana. Kubera Imana. Hallelujah. Imana ni ishimwe, haleluya. Amina. Umuryango w'iwacu barasengaga, bakunda Imana. Mvuka mu muryango w'Abakatolike bubahaga Imana, ariko nkabona njye nkumva nyine umuhamagaro wanjye ntabwo ariho uri. Nanjye nakoreye Imana mu Katolike, nari umuririmbyi, ndi umurejiyo, mbese urumva ko navukiye mu nzu y'Imana. Amen. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Amina. Numvaga mu buzima bwanjye nzaba umubikira, ariko ntabwo ari uko Imana yabishatse. Musaza wanjye yari umufureri, nkumva nanjye nkunze ikibikira cyane, nkumva nanjye nzamujya inyuma nkaba umubikira. Nabyinaga mu kiliziya nkumva ndanezerewe, ariko nubwo nabyinaga mu kiliziya ntabwo byatumaga tudakora ibyaha. Nkagira umubabaro cyane iyo nabonaga wenda abantu bagiye gusenga, yajya kujya ukaritsiya. Akajya kunywa n'itabi, nkumva ndababaye cyane, nkavuga: "Ariko ibi bintu turimo ntabwo ndumva mbisobanukiwe neza." Rero igihe kimwe ndyamye, Imana iza kunsanga, yohereza marayika wayo ku buzima bwanjye. Ubwo nari ndyamye, mpura n'Imana, Imana Wari iransanga. umeze nka Burahamu. Burahamu ni wajyaga wikorera ibigirwamana, akajya kubicuruza, akagenda ariko yibaza, atekereza, avuga ngo: "Imana nyamana ni iyihe itandukanye n'izi mana nikorera zigurishwa?" Yego, uko niko nanjye nari imeze. Nanjye hari igihe twageraga ku munsi umwe, tukikorera nk'uduseke turimo indabo, tukajya mu muhanda wose, ariko ntasobanukiwe ibyo turimo. Urumva ko nanjye nari meze nka Aburahamu. Imana ishimwe. Hallelujah. Ariko Yesu aza kunsanga, ampa agakiza ku buntu. Aguha agakiza. Yego. Hallelujah. Agakiza nakabonye ku bw'ubuntu bw'Imana, nakabonye ku bw'ubuntu, ntabwo ari ku bw'amafaranga. Ndashima Imana. Rero ndyamye igihe kimwe, marayika aransanga mu buriri aho nari ndyamye, arambwira ngo: "Uyu munsi nudakizwa ndakwica." Mbona umugabo munini amfatiyeho inkota, najya kumureba mu maso, kubera ibyaha nari mfite, akanyikinga. Aho niho nafatiwe. Imana isanga ndyamye, nta muntu wambwirije, kuko iyo aza kumbwiriza sinari bubyemere, kuko nari mfite intego yo kuba umubikira. Ariko ndashima Imana, haleluya. Amina. Kuri uwo munsi rero, hari ku wa gatandatu nijoro, ndabyibuka, niho nafashe umwanzuro, ndavuga ngo: "Uyu muntu nabonye afite inkota, birashoboka ko yaza kunyica nkapfa, kandi ngapfira mu byaha, nkapfira mu businzi, nkapfira mu busambanyi, ngapfira mu bidafite umumaro." Nibwo nafashe intego, ndavuga ngo: "Ubu ngubu rero ngiye gukizwa." Haleluya. Amina, amina. Mu gatondo nabyutse ari ku cyumweru, mbwira mu rugo, ndababwira ngo: "Ubu ngubu nakijijwe." Kubera ko nari ndi umuririmbyi, ntibabyumva, ndi n'umwanditsi mu barejiyo, ntibabasha kubyumva, bafata imyenda yanjye bajya kuyihisha. Ariko ndavuga ngo: "Byange bikunde nakijijwe, uriya mugabo nabonye ataza kunyica." Ndangije imyenda barayihisha. Uwo munsi sinajya no gusenga, sinjye warose. Ikindi cyumweru kigera, mpita nambara umwenda wose mbonye, njya gusenga, nkirizwa mu itorero ryitwa Abaporesiteriene, ntangira gukorera Imana, ninjira mu gusenga Imana. Nakijijwe numva mfite umuriro w'Umwuka Wera, mpita ninjira muri korari, Imana ihita inyuzuza Umwuka Wera. Nuzuye Umwuka Wera mu masengesho y'abanyagice, nuzura Umwuka Wera, ntangira kwerekwa. Kuko wari wamaze Kuko nari kwatura. namaze kwatura Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye. Rero Imana ibana nanjye, Imana ingirira neza, ariko narakubiswe inkoni nyinshi kubera ko nakijijwe. Najya gusenga, nataha sibangaburire, ariko nkuzura Umwuka Wera, haleluya. Amina. Nkumva nezerewe Imana, nkumva mfite inyota yo gusenga cyane. Imana ibana nanjye muri icyo gihe. Maze kwanga, nibwo nafashe umwanzuro, ndahaguruka, nza i Kigali. Ngeze i Bakwangira Kigali ko ko wakiriye nakijijwe. Yesu nk'umwami n'umukiza. Yego. Yego. Banyangira ko nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye, mba igicibwa ko naretse kuba umukatolike, ndangwa cyane. Hahandi navaga gusenga nyine singaburirwe, ntibangaburire, simbona ibyo kurya, ndababara cyane. Buriya natunzwe na voka igihe kinini. Ariko urihangana, uravuga ati: "Aho kugira ngo Yesu wanjye mureke, nzemera nicwe n'inzara." Yego, narihanganye, ndavuga nawe kugira ngo ndeke Yesu wanjye namenye, inzara nzemera inyice, ariko nkomeze kubana na Yesu. Ndakomeza ndihangana, ndakomeza nsenga Imana. Ariko igihe kimwe umuntu aransanga, arambwira ati: "Ariko wa mwana, buriya ntiwaza nkakwijyanira i Kigali, ukajya kwibera i Kigali? Hari umuntu ushaka umwana w'umukobwa, ntabwo iwabo babyaye agakobwa kamwe, abandi ni abahungu, none barashaka umwana w'umukobwa wo kujya aganiriza uwo mwana." Nibwo nahagurutse rero, nza i Kigali, nza ntabwiye ababyeyi, haleluya. Amina. Nza ntabwiye ababyeyi. Ngeze i Kigali, aho banzanye nsanga ni mu bisilamu, ariko ndashima Imana. Yabanye nanjye, haleluya. Ngeze mu Bisilamu rero ntabwo byari byoroshye, ariko Imana ikomeza kungendaho. Ninjira mu gipangu nijoro, nibwo bwa mbere nari ngeze mu mujyi wa Kigali, hariya Nyamirambo, ariko nagiye numva mfite intego. Haleluya, Imana ishimwe, Imana yacu nihimbazwe. Nkuzaniye ubutumwa buvuga ngo Imana igiye kohereza marayika wayo ku buzima bwawe. Papa, ndumva nje kuguhanurira, iyo ni message yawe, wowe uduteze amatwi, wowe uriho wumva ijambo ry'Imana. Ni message yawe ivuga ngo Imana izanye marayika wayo kuri icyo kibazo. Hari marayika w'Imana Imana ikoherereje kugira ngo asobanure ibyo wabonaga bidasobanutse. Umva mama, wowe uduteze amatwi, hari marayika w'Imana Imana yohereje mu rugo rwawe kugira ngo agire ibintu asobanura. Hari ibyo wari uriho ubona bidasobanutse, marayika naze abisobanure. Hari ibyari bidasobanutse ku bana bawe, marayika w'Imana naza abisobanure. Hari ibyo umaze iminsi uri kuvuga, ubwira Imana, uri kwireka ngo ntibisobanutse, Imana yohereje marayika, bigiye gusobanuka mu izina rya Yesu. Wa mukobwa we, hari marayika w'Imana Imana ikoherereje aho wicaye. Ntabwo nzi aho uri, birashoboka ko uri mu kazi, birashoboka ko uryamye, ariko uduteze amatwi, uriho uratwumva. Hari marayika w'Imana Imana ikoherereje, hari marayika w'Imana Imana izanye ku buzima bwawe. Wari ufite fiancé ariko wari uri kubona bitari gusobanuka, Imana yohereje marayika, agiye kugusobanurira uko bizagenda. Imana nishimwe. Umva mama, Imana yohereje marayika kuri urwo rubanza. Imana yohereje marayika, papa, kuri urwo rubanza rwawe. Imana yohereje marayika kuri ubwo bushomeri. Akira marayika Imana ikoherereje, hari ibintu bigiye gusobanuka. Umaze igihe kinini uri mu buzima budasobanutse, ariko Imana ikoherereje marayika, bugiye gusobanuka mu izina rya Yesu. Hari marayika Imana yohereje mu gihugu cy'u Rwanda. Imana yohereje marayika wayo, hari ibyo agiye gusobanura muri iki gihugu. Hari ibyo marayika w'Imana, haleluya, agiye gusobanura byari bidasobanutse, ariko Imana itwoherereje marayika wayo, bigiye gusobanuka mu izina rya Yesu. Ubwoba nibushire. Hari ibyari biguteye ubwoba, ariko ndahumuriza umutima wawe nkubwira ngo ubwoba nibushire. Hari marayika Imana ikoherereje, hari marayika uje, marayika aje ku buzima bwawe. Marayika araje, kandi iyo yaje namaze kumenya neza ko Imana iyo yohereje marayika ibintu birasobanuka. Reka marayika w'Imana aze ku buzima bwawe, ibyo birara bikuriza, izo nzozi wararagamo, marayika w'Imana koherereje, izo nzozi zigiye gusobanuka mu izina rya Yesu. Amina. Tugiye gusenga, tugiye gusenga Imana. Uhure na marayika wayo muri iyi minsi, uhure na marayika w'Imana uyu munsi. Nuba uri kugenda mu nzira uri gucamo, uhure na marayika w'Imana. Reka tugusengera Imana, reka dusenge Imana yohereze marayika ku buzima bwawe. Mana, mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti, Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, Imana itagikoza isoni, Imana itajya uko igenza, Imana igiseruka mu byago no mu makuba, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ubwami bwawe nibuze. Nibuze, papa. Aya masaha ubwami bwawe nibuze, ubwami bwawe nibuze mu babyeyi, ubwami bwawe nibuze ku bapapa, ubwami bwawe buze ku bakobwa n'abasore. Ubwami bwawe iyo bwaje ibintu birahinduka. Ubwami bwawe iyo bwaje hari ibintu bisobanuka. Aya masaha dusengeye umutima wa buri muntu wese mu izina rya Yesu. Dusengeye. Nenestikiwa tuterebo shayini drobe rererebo tutayamando zobreye mu izina rya Yesu. Mana, ohereza marayika wawe muri iki gihugu cy'u Rwanda, ohereza marayika wawe mu Banyarwanda n'Abanyarwandakazi, ohereza marayika wawe mu basenga n'abadasenga, ohereza marayika wawe mu bakijijwe n'abadakijijwe, mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, turagushimye ko umuntu wese agiye guhura na marayika we, mu izina rya Yesu, amen. Urakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Aha ni kuri Nezerwa TV. Komeza kudufasha kuvuga ubutumwa, ukora share, woherereza abantu batandukanye ubu butumwa kugira ngo dufatanye kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana. Nawe uzabe mu mubare w'abahinduriye benshi gukiranuka. Imana niguhereza umugisha. Murakoze cyane.